Nkubwireho ijambo kuko uhuye n'ikigeragezo. Ari ndakubona ko Imana igiye kugutabara. Ndabona. Haleluya. Yesu nashimwe bene data. Imana ihabwe icyubahiro kandi ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Bishop Sahabu Filipo, abo dusanzwe tumenyeranye kuri iyi channel duhuriraho tuganira ijambo ry'Imana, ndabasuhuje. N'abandi tudahuriraho bagomba kuza nabo gufatanya natwe mu buryo bwo kuganira ijambo ry'Imana, namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Kandi nsaba na bene data duhurira kuri iyi channel, abizeye Yesu Muyumbu, kugira ngo mudufashe gusakaza ibiganiro tuganira bigere ku bandi, kuko ubutumwa bwiza buba bugomba kugera kuri buri wese. Ndabinginze rero kugira ngo mudufashe kujya musakaza ubutumwa bwiza, mugakora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza. Nawe kandi wamaze kuyikora, ushobora kudukorera share cyangwa se ukanakora like, byose ibyo ni byiza. Imana yaguha umugisha kugira ngo udutere inkunga mw'ubwo buryo bwo kugira ngo iri jambo ry'Imana ribashe kugera kuri benshi. Imana ibahe umugisha. Tugiye rero kuganira ijambo ry'Imana. N'ubundi iri jambo tugiye kuganira nakwingingira kugira ngo rigufashe mu by'ukuri kandi riguhumurize, rigufashe kandi riguhumurize. Ni ijambo ryankoze ku mutima, ni ijambo ryanyubatse, nawe ndakwinginze kugira ngo rikubake mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Rero reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho turarisanga mu Byakozwe n'Intumwa, Byakozwe n'Intumwa ibice 28. Turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Turahera ku murongo wa mbere, Byakozwe n'Intumwa ibice 28, umurongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Mu by'ukuri iri jambo ritubwira iki? Iri jambo ni igihe Pawulo yari ajyanywe nk'imbohe, ari kumwe n'abandi mu bwato, bageze mu nzira cyangwa se bageze mu muhengeri, ubwato burameneka, baroga bagera ku kirwa cyitwa Melita. Ikirwa cya Melita niho bashyikiye. Ubwato bwamenetse kuko hagiyemo umuyaga mwinshi, barangije ngo bagonga amabuye yari aho, ubwato burasaduka, ariko Imana irabarengera ngo ntihagira n'umwe uburamo. Bageze ku kirwa cya Melita, nizo nkuru tugiye kuganira, niryo jambo ry'Imana nifuje ko tuganira. Imana itugirire neza. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ngo tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Melita. Bene igihugu batugirira neza cyane, baducanira umuriro, batwakira twese, kuko hari imvura n'imbeho. Ariko Pawulo amaze guterura umuganda w'inkwi arazicana, inshira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye, baravuga bati: "Ni ukuri uyu muntu ni umwicanyi, nturora nubwo yakize mu nyanja idaca urwa kibera." Ntimukundira kubaho, ariko akunkumurira icyo gikururuka mu muriro, ntiyagira icyaha. Ba bandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfa akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje, babona ntacyo abaye, barahindura bati: "Ni Imana." Imana itugirire neza, haleluya. Uyu Pawulo yari ari mu mazi nk'abandi. Uyu Pawulo ubwato bwamenetse, agwa mu mazi ari kumwe n'abandi, arakira, agera ku kirwa ari kumwe n'abandi. Ijambo ryambwiye ngo babakiriye bose, babakiriye bose, nta n'umwe usigaye. Ngo ariko Pawulo ngo aterura umuganda w'inkwi, ajugunye mu muriro. Ajugunye mu muriro, ngo havamo inshira, inshira imuruma ku kiganza, iramuruma. Abantu barabibona, abantu barabibona, abantu barabyitegereza. Ntabwo byabaye mu ibanga, byabaye ku mugaragaro. Nawe birashoboka ko hari ikigeragezo wahuye nacyo, hari intambara wahuye nazo, n'abantu barabibona. Iyo uhuye n'ikibazo, iyo uhuye n'ikigeragezo, buri muntu wese abyinterpreta uko abyumva, cyangwa se abitwara uko abyumva, avuga iryo ashatse. Hari abantu bamaze kugufataho ijambo kuko uhuye n'ikigeragezo, hari abamaze kugukoraho inkuru kuko uhuye n'ikibazo. Ariko komera, haleluya, komera, ya Mana iracyahari, ya yindi yagusimbukije bya bindi ntaho yagiye, irahari, iracyakora. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uyu mugabo ngo babona icyo gikururuka, barangije baravuga ngo idaca urwakibera rotere grede sayiro, idaca urwakibera. Uyu mugabo nubwo yamurokoye mu nyanja, ariko ntabwo imukundira kubaho. Birashoboka ko wahuye n'ikibazo, birashoboka ko wahuye n'ibigeragezo byinshi, hanyuma abantu bagahindura amagambo, bakavuga ibyo bashaka, bakakugiraho ijambo. Ariko ijambo ryatubwiye iki? Ngo Pawulo, ngo aba bantu bamaze kuvuga inkuru, bamaze kuvuga ibyo bashaka, bamaze kongorerana, bamaze kuvuga mu miryango kuriya ntacyo azakugezaho, bamaze kuvuga byinshi, ngo barategereza, haleluya, ngo barategereza ngo yuko atangira kubyimba. Bategereje ko utangira, oh haleluya, nubwo baroze, nubwo bagiye gucisha, nubwo ibigeragezo, umva, barategereje, bategereje ko bagutereza cyamunara, bategereje ko, umva, bategereje ko umwana atazajya ku ishuri, bategereje, oya, ariko haleluya, barategereje ngo barabibura. Ngo Pawulo bategereza ko atangira kubyimbirwa, ngo barabibura, haleluya, ngo bategereza ko apfa akindutse, nabyo barabibura. Mana ishimwe. Barangije bahindura amagambo, haleluya. Imana yacu iracyakora, Imana yacu iracyakora. Ngo bahindura amagambo, baravuga ngo noneho uyu muntu ntabwo, haleluya, ntabwo ari umwicanyi, ntabwo ari umugome, ahubwo ni Imana. Imana ishimwe. Ba bandi bagufasheho ijambo, Imana iraje ihindura amateka, nabo bahindura amagambo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uwagufasheho ijambo agiye guhindura amagambo, nawe ahubwo aba ari ukwamamaza ko Imana ikoze ibitangaza, aba ari ukwamamaza ko Imana ikoze imirimo, ari ukwamamaza burya ko yagusengeye, ari ukwamamaza burya ko uri umunyamasengesho, burya kwamamaza yuko Imana ikuzi, iratuzi, ndetse izi n'amazina yacu. Nubwo badufasheho ijambo, nubwo abantu bari kudufata. Amagambo bavugaga, haleluya, bavuge gukorana n'Imana. Imana ishimwe, iracyakora. Imana iracyakora, iracyakora. Imana iracyakora, Imana iracyakora, Imana irahari, ntaho yagiye iracyahari. Ngo ntaho yagiye iracyahari, haleluya. Imana ntaho yagiye iracyahari, Imana ntaho yagiye irahari. Reka bakuvuga uko babyumva. Pawulo bamuvugiye aho abyumva, ntabwo bamuvuze agiye, ntabwo bamuvuze mu rwangorerano gusa, nawe ubwe yarabyumvishe. Icyo gikururuka kigaragara, baravuga ngo ni umugome, ariko Imana iteza ikibazo ishaka gukemura ikindi. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Nakubwira ngo komera, nakubwira ngo komera, nakubwira ngo komera. Abantu bagiye guhindura amagambo, abantu bagiye guhindura imvugo ku bwawe. Imana ishimwe. Nakwinginga, icyo ngusaba ni ukuba ku Mana cyane, icyo ngusaba ni ukugundira Imana, icyo ngusaba ni ukubana n'Imana ubudasiba. Oh haleluya. Muririmbyi arambwira ngo jya uhora uyisenga kandi uyumvire, jya ubana n'abayo. Haleluya, jya ubana n'abayo, jya ufashe indushyi, ntusibe na rimwe kuyikorera. Haleluya. Iyi Mana yacu ntabwo ikora nk'abantu, iyi Mana ntabwo ikora nk'abantu, iyi Mana twakurikiye ni Imana y'inyamaboko. Haleluya. Reba aho yakuvanye, haleluya. Wirebe ibyo urimo uyu munsi, itegereze wibuke ko ari aho Imana yagukuye, itegereze wibuke ko, haleluya, uyu Pawulo abantu babonaga birangiye, abantu ku bwabo babona nawe birangiye, babona umva, babona kuko urwaye ugeze kure birangiye. Hoya, Imana irahari. Ndakubona ko Imana igiye kugutabara, ndabona ko Imana igiye kugukura kuri icyo gisasiro cy'uburwayi, ndabona Imana hari amateka igiye guhindura ku buzima bwawe. Komera, humura, reka bavuge, ariko bagiye guhindura amagambo ku by'Imana ikaze, ku by'Imana ikoze, kuko igukuye kuri icyo gisasiro. Haleluya, bagiye guhindura amagambo. Haleluya, Imana ishimwe ntibahindura amagambo ku bwawe. Haleluya. Abandi kuko ufite ideni rya banke bazi neza ko baragutera. Hoya, bagiye guhindura amagambo ngo burya Imana iramuzi. Komera, komera, nawe udafite akazi Imana irakuzi. Bagiye guhindura amagambo, baravuga ngo amashuri yize n'ayiki, ariko komera, Imana igiye guhindura amagambo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndakwinginze rero, uri mu ruhande rw'Imana ho nta gihombo kuba ku Mana gihari. Uri mu ruhande rw'Imana ntabwo Imana imutererana. Ndakwinginze rero, iri jambo rikubera inkomezi, iri jambo rigira aho rigukura, rigira aho rikugeza. Imana yacu iracyahari, Imana iravuga, Imana yacu iracyaturinze. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Murakoze kubwira ijambo twari turi gusangira. Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha, kandi ndakwinginze kugira ngo ukomere. Abagufashaho ijambo bagiye guhindura. Haleluya, haleluya. Abagufashaho ijambo bagiye guhindura imvugo, bavuga ngo burya Imana yacu irakora. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ijambo ry'Imana nifuza ko tuganira muri uyu mugoroba. Mugirirwe neza n'Imana. Amen, amen.